Reka tunyaruke tujye mu ndayisi turebe ikivugwa n'iki kivuga cyane cyane ku bakinnyi batandukanye tuzana tujye kuri episode ya maranga muntu episode ya kane duhere kuri uyu mugabo ku munsi wejo nibwo tuzabiva imuzingo cyane cyane ko hari abagabo tugomba kuvugana nabo twumve uyu mugabo umutoza wa equipe nationale Amavubi Mashami Vincent avuga kuri uyu mugabo hanyuma natwe tugire icyo tuza tubyongeraho kubera ko dufite impamvu twabiteguye ni ibintu tuba twateguye dufite imva n'imvano reka twumve Mashami gatoye na ari njye ndagisubiriza rimwe ikibazo cya ari njye umwumvise mu minsi ishize ibintu byagiye bivugwa dute ku mazina sinzi biki iyo rero iyo tugeze mu bihe nk'ibi ngibi twiza twongera gusubiza amaso mu bihe twari tugeze kunyuramo mu minsi ishize icyo gihe bigutera kwibaza nawe ibi bintu bivuye he kubera iki bije muri aka kanya ni iki kibyihishe inyuma ibyo rero byose ntabwo iyo information wayibona mu munsi umwe cyangwa mu minsi ibiri angira ngo ni ibintu bigomba gufata iminsi itari myinshi yego ariko nanone ari turabizi ko ari umukinnyi wacu uyu munsi ntabwo abonetse ariko ejo birashoboka ko azagaruka ariko nanone nta mpamvu y'uko twafata risk kandi mu gihe twumva ko hashobora kuba ibintu bitameze neza kuko ngira ngo experience dufite iraduhagije ku buryo tutakwirirwa tugira ikindi tubirenzaho ariko ni umukinnyi mwiza icyo twamusaba nawe ni uko gusa nawe yashaka ekipe nanone agatangira akaba active kuko ubu nawe ntabwo ntanawe mu kuboneka ariko turizera ko nawe ni umukinnyi ushaka gukina kandi ushaka gutanga imbaraga ze ku ikipe y'igihugu turamukurikirana kandi imiryango iracyafungiye kuri we ya ku musore bita Ali Niyonzima umutoza Mashami ati Ali Niyonzima mwumvishe ko harimo ibibazo by'ibyangombwa by'amazina atandukanye mu gihugu cy'u Burundi n'ibindi bitandukanye ngira ngo Ali Niyonzima ubwe yaje kuri Radio Disi ndetse na TV 10 yagira ibyo asobanura byinshi cyane avuga ko ibyo bintu bamuvugaho atari byo n'ibindi bitandukanye gusa icyo wamenya nuko tuzabiva ibimuzina umuzingo kubera ko president wa ekipe bita Rangers yari mu gihugu cy'u Burundi arabarizwa i Manchester mu gihugu cy'Ubwongereza twamaze kugirana ikiganiro nawe mukanya aza kuza kukinonosora neza hari dokima tukirimo kwegeranya tuze kumenya kubera ko uyu musore ibintu bye birimo impapuro nyinshi cyane birimo ibintu byinshi cyane Federation de football de Burundi licence de joueur senior Association de football de club AS Rangers nome Ali Preno Hussein Balaka lieu de naissance Bujumbura date de naissance le 6 ukwezi kwa 12 1996 nationalité Burundezi adresse Nyakabiga ya 4 Avenue numero ya 10 ubwo numuhanda hanyuma ikindi club origine US Rangers date d'enregistrement de la licence le 27/5/2010 hariho signature ya FB ubwo ni association ya Burundi kurundi ruhande Federation de football du Burundi licence de joueur U17 U20 association de football ngirango twayigarutse club le Ice Rangers nome Ali Preno Useni licence Bujumbura tariki ya 6 z'ukwezi kwa 12/1994 abantu babikurikirana urupapuro document ya mbere nasomye yanditseho tariki 6 z'ukwezi kwa 12/1996 indi document ni tariki ya 6 z'ukwezi kwa 12/1994 no kuvuga ngo abantu barabyumva ko ni risanse byiri ndi gusoma zitandukanye imwe yavutse muri 1994 iyindi avuka muri 1996 izi ni dokima hanyuma icyo bita ngo ni FIFA TMS iravuga ngo l'équipe entre l'équipe académique TFC représenté par son président Bizabishaka Masuri Mukura Victor Sport représenté par Nizeyimana Olivier il est convenu ce qui suit L'équipe académique a accepté le transfert sous forme de prêter son joueur Ali Hussein Niyonzima le 24/13/1996 avec qu'il a un contrat de 3 ans de prêté et de 2 ans sportive prenant pour la partie des joueurs 2015 et prenant fait au moins de janvier 2017. Mouyane Magamono Kouvango Ali Niyonzima Ekipe ya chite ya academy chite yamutije mukura imyaka ibiri bagomba kumufata
hanyuma akabakina imyaka ibiri bakazamugarura mu kwezi bamufashe 2015 bakamugarura ku itariki bakamugarura mu kwezi mu mera z'ukwezi kwa mbere 2017 hanyuma ukomeje hari bikabibiri bitatu tuzagenda tugarukaho umukono wa ikiwikiramwe umukono wa ekipe ya Academicite bizasha bizabishaka Masudi birumvikana no mazina ya mu Burundi n'ibindi bitandukanye n'inyandiko kugira ngo uzibone byadutwaye imbaraga cyane kugira ngo ubone n'ukuntu biba byanditse byonyine biragoye bizabishaka Masudi president pour accord AS Super Rangers agashyiraho signature na federation mu gihugu cy'u Burundi kirashyiraho signature pour l'équipe mukura Nizeyimana Olivier ahagarariwe n'ubita ngo ni Nshimiyimana Jemuve niyo wari uhagarariye mukura wari wagiye mu gihugu cy'u Burundi kunegosia diri y'umusore bita Ali Niyonzima icyaje kuba nuko kuri Ali Niyonzima rero mwabantu mwe ibye na gatera nzamba kanyina wa nzamba nokuvuga ngo tuzafata ijwi rya Ali Niyonzima dufate ijwi rya president we dufate n'ijwi ry'undi muyobozi yewe no muri federation tuzagerayo kubya Ali Niyonzima ku munsi wejo kuri federation nibwo hagiye indi barwa itanga warning bwa nyuma ibabwira ngo niba mudakemwe ikibazo cy'umuntu bita Ali Niyonzima agomba gusubizwa ekipe ya Rangers yari yamutijwe niyo bitacite ku munsi wejo tuzakivi muzini muzingo tugisobanuye cyane niba tari ibyo twari dukegereje ko urwanda rwibeshya rukamukinisha rugahura n'ikibazo cyo guterwa forfait ya Dadi Birori hanyuma niba bidashobotse niba mudakemwe ikibazo cy'umusore bita Ali Niyonzima twamutije mukura ntigeze mudusubiza ku musore waruzi ko kese musore bita Ali Niyonzima imeze nk'iyo umuntu bita Memetite twigeze kwifuza gukinisha mu Rwanda ni the same kese ni president wa ekipe imwe azabisobanura ku munsi wejo n'ibindi bitandukanye niyo mpamvu ku musore bita Ali Niyonzima ibyo bikomeje kuba gateranze makanyira wa nzamba mwabyumuje ko dufite ama identity biratandukanye risanze byiri zitandukanye imwe yavutse muri 94 indavuka muri 96 ubwo namazina atandukanye ivo mu Rwanda yakoreshaga Niyonzima Ali niyo mazina yiwe hanyuma muyindi kipe muri 96 yakoreshaga muri 96 yakoreshaga Ali Huseni hanyuma muri 94 gakoresha Baraka Huseni Ali namazina tatu amazina yubwoko butatu butandukanye hamwe rimwe rivaho handi rikiyongeraho kandi akajyaho makashi ariko ikindi kintu gikomeye cyane waruzi ko ari kugira ngo abone IT simuvana mu gihugu cy'u Burundi aza gukina mu Rwanda yaje muri ekipe bita ngo niba ari regenese kwa tuzanyana tugaruka ku munsi wejo niba ari regenese kwa nuvuga ngo nta nubwo ngo iriho nakashi ku makuru mfite yewe nanaboneye dokima n'amaso yanyu so niyo mpamvu kuri umusore ibyo bishobora kuba birebire cyane reka twamamaze tugaruke tujya muri episode yamaranga muntu ibya ari tuzabikomeza ku munsi wejo ntuzacika twihute cyane turacyari mu makuru yo munda yisi imbere ko twerekeza kuri episode ya 4 ijyanye n'amaranga muntu ekipe ya mukura ikaba ari yishinyishije umusore bita Manisur uyu ngo akaba ari umusore wakuriye mu isonga yewe anyura mu ma ekipe atandukanye yabarizwaga muri ekipe ya Espoir uyu musore yari arimo akora muri test muri ekipe ya Kiyovu Sport ku mumena no musore mugufi cyane ukina kuri kabiri shobora no gukinishwa kuri gatata kinisha kuguru kw'iburyo no musore mugufi kabisa no musore wibanira n'ubuta uyu ngo akaba yamaze gusinya muri ekipe ya Mukura kugira ngo ajye gufasha ubwo birumvikana akaba ari backup uwo bita Rugira yabo Hassani Mutijima Janvier ndetse yewe n'uwo bita Kumpa wamaze gusinya muri ekipe ya Mukura Victory Sport cyangwa se bakunda kwita Jean Paul uyihoreye hanyuma ekipe ya Mukura ikaba yamaze kumvikana n'uwo bita Kongole wasezerewe na ekipe ya Rayon Sport uyu Kongole akaba agomba gukinira ekipe ya Mukura umwaka utaha ntagihindutse ku makuru dukura mu ndayisi hanyuma ekipe ya Mukura iraza gusinyisha abandi ba Cameroon babiri uyu munsi ntagihindutse nabwo amafoto abantu bashaka kuza kuyabona acicikana ku mbuga nkoranyambaga akaba ari aba Cameroon ngo bashaka kuzafasha ekipe ya Mukura kwitwara neza umwaka utaha wa champion yona ngirango nibyo ngibe twaba tuvuze kukijyanye n'abakinyi Espoir tuzagaruka ku munsi wejo episode y'amaranga muntu ya 4 dorengi episode ya 4 y'amaranga muntu ku basore bakomoka mu gihugu cy'u Burundi turavuga kuri myugariro wa ekipe ya polisi uyu myugariro wa ekipe ya polisi akaba yitwa Isa bakaba bakunda kumwita Vidici n'umusore wakinye ekipe ya LRB Academic abantu niba bamwibuka ubwo ekipe Rayon Sport yakinaga ni ikipe kuri Stade National Amahoro ubwo Rayon Sport yanganyaga ni ikipe kimwe kuri kimwe mu mukino wo kwishyura waje kubera mu gihugu cy'u Burundi iyi ekipe Rayon Sport yaje kwikuramo dore ko yanabaye n'inzira nziza ku ruhande rwa ekipe Rayon Sport y'umuharuro ibageza mu matsinda ya CAF Champions League ya CAF Confederation Cup uyu musore niba abantu babyibuka mu gihugu cy'u Burundi yaje gukurwamo mu minota mike cyane y'umukino bavuga ko uyu musore ashobora kuba yagiranye ibiganiro yewe na bamwe mu bantu bamuteguye n'ibindi bitandukanye
bitandukanye byagiye bivugwa uyu musore Issa yaje no kugirana n'ibibazo ya ekipe yaje no kugirana ibibazo na ekipe ya LLB kubera ko ngo bivuga ko hari igitego yatanze kuri iyi match ngirango abantu barabyibuka n'isaga yabayendende mu gihugu cy'u Burundi uyu musore Issa atekereza a plan B yo kuba yakwimuka kava muri championat y'Abarundi akajya muri championat y'u Rwanda akiri mu gihugu cy'u Burundi yaje kurabukwa numwe mu basore ngo muhuza waje kubahuza n'umumama n'umupapa w'umunyarwanda w'inahanga turi buze kugarukaho aza kumuhuza aramubwira ati nyamara musore we uje gukina mu Rwagasabo byashoboka Issa ati wa mugabo we ko ndafite iranga muntu naza gukina n'umunyamahanga birashoboka undi ati yo icyo kintu kiroroshye cyane icyo bitiranga muntu wacu mu Rwanda mu Rwagasabo nubwo nange nibera mu gihugu cy'u Burundi ni munange kuzibona mu biroroshye cyane uwo bita Issa ati kagira inkuru wa musore wa Issa nta kindi ndibuze kukubwira ni noti ya 50 iranga muntu kayibona icyo umukosore yaje kubafasha n'ubundi no twagiye tugaruka bamwita Cedric yaje kumufasha icyo yakoze nta kindi yahise aza mu Rwagasabo akora ibyo yarasanzwe akora n'ubundi ibyo kugerageza guhiga impapuro n'ibindi bitandukanye cyokora yaje kugira imana ahura n'umwe mu babyeyi b'abanyarwanda w'umugabo ntabwo ari umumama n'umugabo amaze kubonana naramubwira ati fita abahungu babiri abo bahungu bari mu gihugu cy'u Burundi bakeneye irangamuntu buri wese ni inoti ya senkani inoti ya senkani bakaguha 100,000 byuzuye ukemera ko ari abana bawe ndetse ukazabavuganira icyaje kuba nuko uwo mubyeyi yaje kwemera aza kwemera nawe bwe yari afite abana batanu mu yandi magambo bwo ni batanu kongeraho barindwi be batanu biwe ba originale yewe n'abandi batanu abyaye mu gihe gito gishoboka cyane mu gihugu cy'u Burundi uyu musore wundi nta wundi bamwita Eteko Giniolo akaba ari umusore wa ekipe ya Sunrise uyu musore nawe yaje kubengukwa aza kubwirwa ayo magambo mu gihugu cy'u Burundi arayishimira nawe yewe atangiye senkani mu gihe gito cyane basesekeye mu Rwagasabo aba basore babona icyo bita irangamuntu nyuma yo kubona irangamuntu bayisabye mu minsi ibiri nyuma y'iminsi itatu aba basore baza kubona irangamuntu nyuma yo kubibona byaje kugenda gutereka tubanze twumve ni samoya aba basore nyuma yo kubona irangamuntu mu gihe gito gishoboka cya par seconde uwo bita isaje kugirana ibiganiro na ekipe ya polisi polisi iramubwira ati wa musore ufite irangamuntu undi ati ndi nayo urayifite ndi nayo iri hehe isaberetse irangamuntu nziza ya originale yo ku rwego rwiza cyane ubona ko ari muryerye hanyuma uwo bita Eteko nawe abereka indangamuntu nziza ya muryerye dore ko yarayimaranye n'umwaka aryamanye Burundi aza kuyereka ekipe ya Sunrise cyabaye bahamagarwa na immigration reka bagere rero uwo bita Eteko asese karayombero Eteko amakuru ni meza umubyeyi wawe yitwa nde amazina arayavuga atuye he arayavuga muvukana muri bangaye tuvugana turi babiri muri babiri gusa tuvukana turi babiri isokere wigendere ubwo tuzagusubiza uwo bita Issa na warinjira makuru Issa ni meza muvukana muri bangaye tuvukana turi barindwi barindwi gutese kandi titwe turi barindwi abahe uwo bita Eteko Junior wa ekipe Sunrise ndetse ahera ku murongo n'amazina nkaba mukesha imana nkaba Vestina nkaba Dativa n'abandi batandukanye arabarondora bose uko bangana ku kijyanye n'amaranga muntu avuga ati naba ababyeyi ne bangahe naba umubarasoka nawe umubyeyi yarinjira umubyeyi amakurura ni meza urakomeye ni meza abana bawe se nabaye ati nuwo bita Eteko nuwo bita Issa ahera ku murongo Dativa nonsi atamazina yose arayoronda kirariye niba arindwi none se ko ari watubwiye ko ngo wabyaye abana barindwa tuwo ngo ni ikinyoma none se uwo bita Eteko ko atubwiye ko ari babiri ibyo byo bimeze gute umubyeyi ati cyo kora Eteko icyo nababwizaho kuri si umwana wanjye aho kugira ngo azamfungishe si umwana wanjye ahubwo igishoboka njyewe naramureze ni umwana waje ndamutoragura ndamurera ako kanya umubyeyi aba aramwigaritse icyakurikiye n'iki ku musore bita Eteko icyakurikiye n'iki ku musore bita Issa naho ku munsi w'ejo episode ya gatanu iyi ni ten preview narindi kumwe na Yvonne Karugenge twebwe twigendere ivo twe tuzagaruka ku munsi wewe tuzagaruka ku munsi wewe dukomeza kuwo bita kuri iyi episode yaba tunagaruka Eteko tunagaruka ku musore bita Pastore Kevin wa ekipe ya polisi nawo ubwo nabyo byabaye ibindi bintu iranga muntu yemera avuza ubuwa ivo no byanarenze n'abakinnyi byatangiye no kuvuza ubuwa mu bandi kuko ngo birimo abakomisiyoneri benshi cyane kujijyanye n'amaranga muntu nubwo hari umwe abandi baramenyekana gusa icyo wamenye abamaze mu bakinnyi 37 ivo n'abakinnyi batatu bamaze kuba bere Munyakazi Yusuf Urure Iragire Said wa ekipe Rayon Sport Samuel Irakoze wa ekipe Rayon Sport abandi bose ni ibindi bindi vote twe tuzagaruka ku munsi w'ejo 10 preview.